Icyorezo cya COVID-19 cyateye impungenge abantu ku isi yose, guhangayikishwa n'igikorwa cy'umubiri mu bihe bigoye cyangwa biteye ubwoba. Ni ibisanzwe by'igihe gito mu bihe bishya, ariko iyo bikomeje umwanya muremure, guhangayika ni bibi ku buzima bwawe, amahoro yo mu mutima n'ubusabane. Ibimenyetso byo guhangayika bishobora kuba bikubiyemo kumva uhangayitse, uburakari cyangwa kutihangana, ingorane zo kurya no gusinzira, hamwe n'impinduka mu mubiri wacu nko kwiyongera k'umutima. Turashobora gukemura ibibazo igihe kirekire dukoresheje imyitwarire idufasha kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe mu bihe bishya. Gerageza gukurikiza gahunda isanzwe yo kurya, gusinzira, kwiyuhagira no kwita ku isuku yawe nk'uko bisanzwe. Nk'uko amabwiriza y'umuryango wawe abemerera, gerageza kuzenguruka imbere no hanze y'inzu yawe igihe cyose ubishoboye. Niba kuzenguruka bigoye, gerageza ibindi bikorwa bishimishije cyangwa biruhura. Gerageza kugumana umubiri wawe n'ubwenge bwawe hamwe n'ibyo urya, urugero kunywa amazi no kurya imbuto n'imboga. Niba amabwiriza mu gacutu yamagusaba kwitandukanya n'umubiri n'abandi, ugomba gukomeza guhuza n'abantu. Kutavugana n'abandi bantu bizongera ibyiyumvo byawe byo guhangayika no kwiga. Gerageza kuvugana n'abandi byibuze gatatu ku munsi kugira ngo ufashe kugabanya imihangayiko. Ni ngombwa kuvuga ku bibazo byawe n'uburyo ubyumva. Inzira zimwe ushobora guhuza n'abandi muri iki kibazo ni uguhurira hanze ariko gumutandukanijwe byibura na metero ebyiri, imbuga nkoranyambaga, kohereza ubutumwa no guhamagarana, kuganira kuri video ukoresheje telefone cyangwa mudasobwa niba ubifitiye uburyo. Hamwe no guhora tubona amakuru dukeneye kwibuka gukomeza kumenyeshwa, ariko kugabanya itangazamakuru rya COVID-19. Ku rugero, reba amakuru yerekeye icyorezo mu gihe kitarenze iminota 30 ku munsi, iminota 10 mu gitondo, nyuma ya saa sita na nimugoroba. Kandi ubone ubufasha mu gihe bikenewe. Niba ufite ibyiyumvo bikomeye cyangwa guhangayika, ukaba utekereza kwibabaza cyangwa abandi, nyamuneka wegera abashinzwe ubuzima cyangwa undi muntu uwo ari we wese utanga serivisi z'ubujyanama ku kibazo n'ibibazo by'amarangamutima. Niba kandi ukeneye izindi nkunga zitangwa n'umujyanama w'ibibazo, telefone z'igihugu ziraboneka amasaha 24 mu minsi 7. Iyi video yahinduwe na Neema Samira.